Byumva sinkoza ku mutima. Ndabizi, ariko si Urabizi ko nta n'undi nkunda. Ndabizi. Nari mukumbuye, ariko habaye ikibazo kintu abasubize iyo turi kumwe dutindana. Nyine jya wibuka, nyine ni nka wa mugani ngo ibyo yakuze, ibyo gutinda nyine ahantu ngo birya abakuze. Ariko ndagaruka, byumve ko ningaruka ibintu tuzabikora neza kandi bizagenda neza. Ngaho genda. Bye bye bye. Bye, gusa nyine urambabaje. Oya, yihangane, pole pole, ariko ni ukuri byumve. Aha, ariko ntacyo da, aya niyo nzabona nakokeye. Ubuse nzayabona ra? Cyangwa ni amabura akinda? Ariko nta ribi, umuntu yishyuza aho yakoze. Si iyi kabutura ni iy'umwana wo muri primaire, umuntu w'umugabo ariyanduza. Ababonye twaragowe kabisa, ariko nyine nta kundi. None warenza wiki ukambikore ko aribyo nahamagariwe se? Kino kijya niba kinoze kiranoze, niba kitanoze ni ikintu bazacyambariraho cyangwa rurere. Kandi nshyizemo ikintu iki cyose, noneho ntukagira Imana mwe. Aha nzaba mbarirwa pe. Harya ngo nta mugore agira, ntabwo uwo mugore azashaka uriya azaba yaraherekeje abandi pe, azaba yaraherekeje abandi rwose. Ariko ntacyo da, icyo dupfana siko ari uko njyewe mbona ibyanjye, wari ukomeye mbwa. Hari ikindi, hari ikindi mpfana nawe. Yewe, ko si irungu ryanjye nzarikira, urumva ko nzarikira aho nahereye, habe n'akaradiyo, habe n'iki, warenzaho iki? Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru? Amakuru yari meza. Ko nashakaga papa wawe. Papa wanjye? Papa wanjye ni nde? Hano mubanamo muri abantu bangahe? Oh, ubwo ni boss wanjye. Yego, umukozi Namushaka. wa hano ntabwo ari papa wanjye. Namushaka. Ariko ntabwo atarahari. Ko atarahari. Kuko twavugaye akambwira ko ahari. Urumva, hari akantu agiye kureba haruguru mu isatere. Ntabwo nzi ari buze ryari pe, naba mbeshye. Iyo twari tumaze kuvugana ambwira ko ahari. Oya, ubwo namutegereza, nta kibazo. Nta kibazo. Bipfa kuba bitari bunyicire akazi. Ntabwo biri bukwicire Ko nicyo akazi. memberwa. Bamamaza igihe kingana iki? Ko mamaze igihe ra? Hari ubwa Mamaze mbere igihe. mubonye si kandi nanjye mpaza kenshi. Mamaze igihe, ibyumweru 3, urumva atari igihe kinini? Ubu ibyumweru 3 ni bikeya. Maze ni ahantu njya mara icyumweru. Akareka. Hakunaniza iki? Nanjye ndambirwa stress z'abakire. Ubu hano waharangira. Umva, bitabaho. Gize amahirwe uraje, wenda tubaye turi tunaganira, ubuse kuba nganira nande mukagira Imana? Uba wabuze umuntu muganira rero. Umva, ni ukuri pe. Hano muri karitsiye se nta nshuti wafite? Oya, ubundi kirazira kugira ngo uzabone umukozi. Ntabwo wapfa guhita wisanzura ku bantu abo ari bo bose. Ahubwo se nanjye nabarangaranye. Ahubwo se witwa bande? Njyewe nitwa Sandrine. Witwa Sandrine. Sandrine, uwagusuhuza se hari ikibazo? Nta kibazo. Ese wansubije mu ntoki? Oya, nta kibazo. Se hari ikibazo kirimo? Ahubwo se mbazanira agatebe cyangwa murajya mu nzu? Oya, ntari twakwicara mu nzu. Cyangwa nabazanira agatebe? Oya, icyiza nuko twakwicara mu nzu. Nakwicara mu nzu. Reka nze mbanze hari utuntu ngiye gutunganya nata, nta kibazo. Yewe, yego, umukobwa mwiza we. Abakire bariha pe, bariha kabisa. Ya musaza nanjye nari murambiwe, ariko ndabona afite umusore mwiza akoresha. Ahubwo se umuhungu ni mwiza. Kuko si ubu ndaza kujya mu nzu koko muzehe adahari. Ubu se koko uriya muhungu nabonye menya ari umuhungu mwiza cyane, se kuko tuba turi mu nzu muzehe adahari? Aha. Abakobwa arakuriye pe. Sandrine, injira mu nzu nyabu, injira mu nzu, ni karibu. Ese ubu waje tukaba twicaye hano hanze, ko sibyo byaba byiza? Kare kare kare, umukobwa mwiza nkawe yakicara hanze? Uze muzehe asanze nakwicishije izuba nk'umuntu uri Oya se, kwisebanya. waretse Ubwo ibyo bintu urumva tukicara bibahora? Reka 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 reka, ni karibu mu nzu, ni karibu mu nzu. Reka muzehe sinamuki, ubwo umukobwa mwiza nkawe koko yasanga uri hariya hanze? Reka reka reka, ngwino tube twicaye mu nzu. Twicare mu nzu pe. Nta kibazo. Ni ukuri kose, tube twicaye mu nzu. Yaza. Icara rwose. Reka mbe nicara ndamutegereje. Nta kibazo rero, ndamutegereje. Mbese oya, ntabwo ugenda, icara tube tuganira. Yego se. Ese ubu wansigaye hano njyenyine koko? Oya. Iriya myenda urabuyifura, nta kibazo. Buriya se bagitwaye? Oya, ntabwo bayiba. Yego. Ntabwo ari bayiba. Bahita banyirukana. Oya, ntabwo yakwirukana. Nta kibazo. Wari umeze ute se? Nta kibazo, nari meze neza, usibye ko wenda ari ikibazo cyo kurambirwa hano, ariko nari meze neza, nta kibazo. Ese umusore mwiza nkawe akora akazi ko mu rugo gute? Mwiza? Nta musore uba mwiza. Waba mwiza ukennye? Ndi kwibaza agukoresha gute? Nta musaza asanzwe tunicaranye ko yanyirukana. Oya, nta kintu. Njya mbona atoroshye. Kada. Kandi ngiye mbona ari umwana mwiza. Yego. Nawe umwana mwiza acisha make. Wenda wasanga ari byo, simbizi, ushobora gusanga ari byo. Ariko njyewe uriya musaza ndamutinya, reka nimba ari uko ari bosi wanjye. Ariko uriya musaza ndamutinya. Yego nyine nawe ntabwo uri mubi, ahubwo nyine ni uko ndi umukozi wo mu rugo. Ariko rwose bayada, uriya musaza wapi rwose, urumva nagera ku kigereranyo cya bosi wanjye ubwo? Ese uriya musaza mbona nta kibazo cye, kandi njyewe nta nakwikundira ibyo. Uriya musaza tube tubiretse. None ubwo tuganire ku kinini, turareka ibyo uriya musaza, ongeye ndi kumva nanjye no kwigirira n'ubwoba, amenya ari hafi agiye kuza. Ese nta muchéri ufite? Ubwo nagira chéri nkamuha iki, ko numva ngo abandi bachéri hari ibyo batanga? Njye nagira umuchéri nkamuha iki? Uriya mwakundana gusa, nta kintu umuha, cyangwa we akajya guha igihe afite amafaranga. Ukundana gusa? Eh. Ntabwo mfite. Ese ubu Ntabwo twakomeye? ndabijyamo. Tubaye inshuti nta kibazo, nta kibazo. Kuba inshuti, kibi nuko uriya musaza yabimenya. Oya, ntabwo azigera abimenya n'umunsi wa rimwe. Njye nawe twakwibera inshuti. Twaba inshuti bigakunda, ubwo uriya musaza ikibazo nuko yabimenya. Ntabwo azigera abimenya. Ntabwo azigera abimenya? Eh. Oya, nta kibazo rwose, twaba inshuti. Ari amanimero yawe se? Iyo nta kibazo pe. Nta kibazo rwose. Okay, ngaho ubwo uraza kwima ku gapapuro. Oya, wakinga wayima none ataraza, kuko naza byagora. Oya, nayiguha, nta kibazo. Ahubwo muyandike. Eh, kaze nyandike nimero yawe. 078 Ubwo. 71 Ubwo. 10 Ubwo. 52 0. Sevingeho nde kugira ngo? Ushyireho uko ushaka, ariko njye nitwa Eric Dushimimana. Okay, ntarebe, reka nshyire izina ryawe. Nta kibazo rwose. Nyine nzaguhamagara duhurire ahandi hantu hatari hano mu rugo, tuganire. Nabyo nta kibazo, uzaba mukoze. Eh, nta kibazo. Ubwo nyine uzampamagara duhurire aho hantu, nta kibazo, uriya musaza atabizi pe, kuko uriya musaza abimenye ntabwo namukira rwose. Nta musaza. Inkweto ntiyazimeshe. Nta musaza, ntabwo namukira Eric. pe. Eric. Karame. Ese mwa utuvugisha? Nahanaguraga ku meza, nahanaguraga ku meza bose, twari tubonye umushyitsi, nahanaguraga ku meza. Wanagura ameza ataribwe? Nahanaguraga ameza. Ameza ataribwe we? Bayahanaguraga kugira ngo badagucishamo ijisho. Niko meze neza. Umeze neza. Ese nari nkukumbuye. Ibyo se mwari nakoze mwatinze? Ko tuvugisha ukuri, phone yanjye ntiyari iriho, byagenze bite? Uriya muhungu yarambwiye ngo ntabwo uri butinde, niyo mpamvu tutaguhamagaye. Yakubwira ngo ntabwo ndi butinde? Eh, kandi na mbere twe twavuganye umbwira ko ari neza, niyo mpamvu ntiriwe nguhamagaye. Nyine hari uburyo, hari inama nari nshatse kujyamo, ariko nibutse yuko dushobora kuba twavuganye, hari ibyo twapanze. Ega iyo nkukumbuye nawe ukagera hano ugasanga n'ahari, numva ari ikibazo gikomeye cyane. Ndumva afite stress, sinzi impamvu. Bazitewe n'iki se? Uyu mukozi yakwakiriye ate? Eh, mwakiriye neza, nta Yakwakiriye kibazo. neza. Umuhungu mwiza. Kuba mwiza ni mwiza, ariko ni iby'abakozi. Eh, ni iby'abakozi. Abakozi urabazi, abakozi batera stress. Gusa barajya gutera stress. Ntabwo byabura. Ndetse si ubizi, abakozi ba Kigali hari igihe batumva. Hari igihe kumva kwabo kuba kure, ugasanga biragoranye cyane. Gusa ndimo kwibaza uburyo ngo arimo guhanagura hano ku meza. Hano ku meza yamenetse amazi yari kuyamata. Ubwo nicyo cyari cyamuzanye hano? Ntabwo yatinze, unawuje aribwo yinjiye mu nzu. Ntabwo atinda mu nzu. Sinzi, ubu hamaze nk'igihe kingana iki hano? Mu nzu 30. Iminota? Urumva ntabwo natinze. Sure. Niyo wambeshya. Oya, ntabwo ndi kukubeshya kuko Uramutse wumvise ukuri kwawe ariko kwangiye mu mutima. Ibintu byari Ariko nari nkukumbesha. Ese ubu ko warakaye? Rwose tuvugishe ukuri. Sinarakazwa n'iki nabonye. Ese nyine hari ikintu wabonye, ntabwo ari ukwiye kurakara. Ikintu nabonye pe kumbera keza akutsuri sha. Muri iyi minsi gusa neza. Nanjye se. Oh. Meze neza. Hari ikintu ndimo gutegura muri iyi minsi. Iki? Ndimo ndagutegura gukubita ka surprise. Bakambwiye se? Oya, ntabwo nakubwira, nshobora kukubwira nkaba niciye ibintu ndimo gutegura. Sumva utanteye amatsiko kuko Nyine wakambwira. bitewe Iki? hari uburyo nkorera ibintu neza. Sibyo? Ni ukuri ndashima pe, ntabwo ndi nashima. Kandi kuva icyo gihe cyose gishize, yaba atari we, ni ukuri ntabwo mba nkiriho, kuko abo tungana bose bigeze kure. Byararangiye pe, bamwe bamaze ko basaza, abandi nyine ntabwo ubona yuko bakiri muri génération niyo ndimo. Imbere nka siporo muri make, imbere nka siporo, imbere akana keza cyane, ni ukuri njye wahisemo neza. Rero ndimo ndategura kugukubita ikintu bita gift, gift iryoshye, nzabigukorera neza. Ndabona hari umuntu wari umpamagaye. Wamureke, wamureke. Ntumwihorere reka, nanjye numva nkukumbuye pe. Numva nkukumbuye, numva nkwikumbuye, ni ukuri. Igihe kiba kibaye kinini, ahubwo uzi kugira umukunzi kuba hafi. Iyo ndi ku mutima hari uburyo mbyumva, mbyumva neza, mbyumva neza cyane. Allo, yego, ni meza. Oya, iba wihanganyeho mu kanya ndaje. Oya, ndaje, ndaje, ndaje. Inama turayikora, ndaje, nyihanganiraho gato, hari umuntu ndimo kuvugishaho iminota mikeya cyane, ntabwo ninda, ndaje tubikurikirane. Nibagiwe kukubwira mfite inama. Ugiye kugenda se? Inama, ngiye mu nama. Oya. Ni ukuri ngiye mu nama, kandi byumva sinkoza ku mutima. Ndabizi, ariko si Urabizi ko nta n'undi nkunda. Ndabizi. Nari mukumbuye, ariko habaye ikibazo cy'inama, subize iyo turi mwese dutindana. Nyine jya wibuka nyine ni nka wa mugani ngo ibyo yakuze, ibyo gutinda nyine ahantu ngo birya abakuze. Ariko ndagaruka, byumve ko ningaruka ibintu tuzabikora neza kandi bizagenda neza. Ngaho genda. Bye bye bye. Bye, gusa nyine umuhanga. Oya, yihangane, pole pole, ariko ni ukuri byumve. Saza kiragiye, nayo namurambiye isura cyane cyane, nawe ubwo mukunda pe. Yewe we, cya gisaza kiragiye pe. Yagiye, yarenze se? Mbonye arenga. Mbonye arenga ko uriya musaza yanteye ubwoba. Uriya musaza, uriya musaza antera ubwoba pe. Cyangwa umusaza nta kibazo. Oya, uriya musaza antera ubwoba. Gusa nyine araba yarenze kuko Oya, yahise agaruka. oya, kurenga we yarenze, yarenze gusa, ariko antera ubwoba. Oya, nta kibazo. Yego. Ahubwo si utuntu duke twari dutangiye kujyaho ra? Simbizi. Ariko mwihangane nyine kuba ndi kububahuka nk'umukozi wo mu rugo. Oya, nta kibazo. Mwihangane. Yewe. Yesu we.